muri bamwe mu bantu batangije FPR Inkotanyi. Igitekerezo cyo gushinga FPR Inkotanyi cyaje gute, kubera iki byari ngombwa ko RPF ishingwa? Buri gitekerezo n'ikizumanya kimara igihe, kuko abantu ni guhera muri za 67 1967 abanyarwanda icyo gihe bari bategereje wenda ko Roni zabacyura cyangwa umwami bazabacyura ndetse na Inari bazabacyura, barabiheba bigira mu byashuguri n'ibindi bashaka kubaho hirya no hino, abashaka karimo, abashaka kujyana abana babo ku ishuri n'iki. Hanyuma ariko nyuma abantu bagenda bibaza, bumva ko umuco wabo udakwiye kushira nko muri za 70 na muri za 70 hirya no hino havuka icyo bakwita renaissance yo kumva abantu bakwiye kumenya umuco wabo aho baturuka, za association z'imbyino, za association zo kwifasha hirya no hino zigenda zivuka. Ariko muri za association hakazamo n'izindi za association zabaga ziganira ku bibazo bya politiki bibaza atariko tuzahereza ye bizagenda bite. Kugeza muri 70 izo za association zimwe zari zihari nk'i Burundi harimo za groupe de réflexion babyibazaga, muri i Burayi hari abanyeshuri bo mu Busuwisi abo mu Bubiligi bajyaga babyibaza, nubwo batagiraga ariko bakabyibaza bati amaherezo yacu ni ayahe. Hakaba rero nabo mu Rwanda bibazaga bati ariko tuzahora mu butegetsi bw'igitugu mu muri za 70 nyuma ya za 70 bibaza bati ariko tuzahora mu ngoma y'igitugu bigeze ryari. Ariko muri ibyo byose muri 78 79 havukaga n'u Rwanda is Alliance for National Unity ivukira muri Kenya ivuga iti ibyo ari byo dushyizeho umuryango wa politiki wo kugira ngo tuharanire ibyacu, twigiye ikibazo cy'abanyarwanda, turebe ibyo dukora abanyarwanda aho bari, ababa bari hanze tubavugire, ababa bari imbere tubavugire, warani twari turimo urakora. Ndetse habaye n'igihe cyo kujya ku rugamba rwo kwa Museveni, bamwe bajyayo bagira bati tujye kwigira no kureba uko tuzirwanaho. Nyuma hari n'abandi ko bagiye muri urwo rugamba bafite icyo gitekerezo, ariko barwana bati reka tubuhore Uganda natwe tuzibuhore. Nyuma rero muri 85 kongere yarano yabereye muri Kenya, niyo yibajije iti ariko ko iyi parti yacu twashyizeho itava idakura ngo ijye mu banyarwanda benshi, ijye mu Rwanda mo imbere, ijye mu kamundi mpunzi, ko ihora iri mu kagurupe k'abantu b'abanyabwenge. Ni wenda nubwo n'uyubwo wajya kwivuga muri Burundi cyangwa n'ahandi nabwo ugenda muri utwo tugurupu tw'abanyabwenge, muri twa tugurupu twagendaga tubyiga. Nibwo rero haje igitekerezo, bamwe dutanze igitekerezo cyo kuvuga ngo dukwiye kubaka umuryango uzana abaturage, umuryango w'abaturage uzana abaturage bose bakajya hamwe bakazaba ari bo bibohora, babohora igihugu cyabo. Noneho muri 87 hajyaho akakipu k'abantu 4 turabyiga uko bizakorwa uko byagakozwe. Nyuma muri 87 mu kwezi kwa cumi n'abiri nyuma ya Noheli nibwo aka gakipu kerekanye ibyo kabonye, kerekana muri kongere yarani ya nyuma yari yabaye ya nyuma havutse na RPF. Bavuga ati noneho twe gushaka abantu bitanga, ubu hari hamunitse kuboneka n'abari icyo gihe hari harimo
muri cyo giye bakagwa kipe kateguraga kagiye kashaka bana hirya no hino n'abantu kabigisha kabaganiza basubirayo bageza Kongo bajya Tanzania bajya mu Rwanda bajya za Kenya n'ahandi ba niwe muri cyo giye bahamagaye bari baraho ngaho tubigisha noneho nibwo RPF ivutse ivuka igomba kuba movement RPF Rwandese Patriotic Front nibwo yavutse ivuka hari zatukuma zashyiragaho hari imigabo n'imigambi kuko icyo gihe abo ngabo bari bayize bize sosiyete y'abanyarwanda barebye ibiri ibibabaje by'ukuri noneho bashaka kubishakira umuti noneho iyo miti bayishyira mu ngingo munani twita imigabo n'imigambi ya RPF akora n'ikindi ni uko twagomba kubikora niba tubonye imigabo n'imigambi ya RPF none se twabikora duti niko gushyiraho icyo twise operation guideline bya bise byakabaye nka za statut ariko tari statut kuko zo byari flexible abantu bashobora kugenda bigenga aho bari bafite autonomy icyo gihe rero nayo ijyaho iremezwa dushakana ntuza na code of conduct mbese imyitwarire y'umuntu wa RPF yabimeze ite n'iki ibyo agomba gukora tubaka rero n'inzego za RPF noneho tuvuga ko dushyiraho n'ingaga z'abari n'abategarugori n'ingaga z'urubyiruko dushyiraho rero n'ishuri rya politiki izajya rizanamo intore z'abanyarwanda abakada bagomba kuza bakitangira uwo murimo barize neza filozofi y'ibyo barumvise politiki y'umuryango wa RPF bayizi neza bumvise ibibazo biri mu muryango wacu wa Kinyarwanda bize amateka y'u Rwanda kandi bafite uburyo bwo kugenda gushaka abayoboke kubashyira hamwe kubaka inzego hirya no hino hari ukubaka inzego zisanzwe zihereye kuri serire branche na region nk'uko twazitaga icyo gihe cyangwa kugira ingaga z'urubyiruko n'ingaga z'abari n'abategarugori noneho hakabaho n'iryo shuri politika bakada bigiragamo bakajya kariho bakora umurimo bakitangira uwo murimo abona nibo bagiye hirya no hino bubaka inzego hirya no hino muri aho abanyarwanda hose bari no mu Rwanda ubwo twagendaga dukoresha inyuguti muri Kenya hari batwahitaga A kuko ariho niyo yari yaturutse n'icyo gihe na B yo muri Uganda C muri Tanzania D muri Burundi E muri Zaire n'ahandi mbese amazina yagiye i Rwanda rero tukayita O kuko ariho cyerekezo tugana ariyo ntego yacu ubwo rero nibwo abantu batangiye kumubiriza n'abasirikare nabo biga politike yacu aho babaga bari abo tubonye kuko ubundi babaga bari ku rugamba no gushaka nyine n'abandi bakwinjiramo no kuko bakwinjizamo n'abana bamaze kwiga politike yacu binjira muri icyo gisirikare kugira ngo bitoze n'ahandi ho bari bakamenya ko bagomba kwitoza kugira ngo bazagire imbaraga niba bibaye ngombwa gutaha ku mahoro bidakunze tugomba gutaha ku mbaraga ugaruye inyuma kuri ya migabo n'imigambi umunani yashyizweho yari iyihe yari kubaka ubumwe bw'abanyarwanda kubaka rero umutekano w'abanyarwanda twasangaga igihugu cyacu cyarabuze demokarasi tugasanga ko dukwiye kubaka demokarasi ariko ishingiye
kurangiza ibibazo dufite nta kubaka demokarasi kuko nk'uko bazimwe bayitekereje ubundi demokarasi ije kurangiza ibibazo u Rwanda rufite kubaka ubukungu ariko ubukungu tubaka buhereye ku byo natwe dufite ntitugombe kubuhera ku byo dukura hanze gushyiraho imibereho myiza y'abaturage kuko twasangaga abantu batiga abantu batibuza abantu batarya neza meze nabi kurwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda hari ruswa n'akarengane gukuraho ikibazo cy'impunzi kugira ngo abantu batazongera guhunga uzajya ahunga mbese ibitera ubuhunzi bwose bikavaho n'impunzi ukayizana ukayibwira ngo itahe ndetse ukayifasha gutaha keti yumva idashaka kuyikumva yishaka kubigira kuguma harimo no kugira umubano w'ibindi bihugu bishingiye ku byo mukuramo ku bwumvikane bitagomba gutegekwa mbese umubano n'ibindi bihugu wigenga n'izo ngizo ubwo ku munsi wa mbere RPF ishingwa muri ya kongere ya nyuma yarano ngo ku giti cyawe wumvaga ibi bizashoboka ya ntego yo kubohora u Rwanda abanyarwanda bari barabaye mu buhungiro bakagaruka mu gihugu cyabo wumvaga koko izashoboka icyo gihe muri ya kongere ya mbere rutserega buryo u Rwanda ntago ari kubohora igihugu ngo bari baratagiye bataheze ntago ari cyo kinini gukuraho leta mbi irenganya ubona n'urutashye hariho bwa gutegetse bubi bakongera ugahunga cyangwa abandi bagahunga urumva rero burya n'icyo nyine cyo kutaha birimo ariko se gutaha bimeze bite gutaha bimeze kuriya nubwo n'icyo twigishaga abantu kureba mbese ikibazo ni iki ikibazo ni ubuhunzi cyangwa ikibazo ni leta mbi zitera ubuhunzi ikibazo rero ni leta mbi zitera ubuhunzi kuko ubuhunzi bwabwo buvuye kuri ubutegetsi bubi ikibazo rero ni ubutegetsi bubi nicyo gituma tubabwira ko tugomba gushaka ubutegetsi bwiza ariko nyine urumva niba utangiye ibintu noneho utangiye uvuga uti sinzabigeraho ntubikora iyo ubikoze ni uko uvuze ko uzabigeraho iyo uje ukabyitangira ukareka ibyo wakoraga akaba ari byo ujya wicaramo niba naravuye i Burayi cyangwa n'abandi uretse sige njyenyine nkaza nkagumaho akari byo nkorera ntahembwa ntagira nte urumva nabijyamo ni nkabireka ibyo nakoraga ntemera ko bizagira icyo bitanga urumva ko nari nzi ko tuzatse igihe cyacyo kuko iyo ufite ukuri ukagira n'imigabo n'imigambi mizima ukagira n'icyerekezo kizima noneho iyo ukubitiye kugira ubuyobozi bwiza aho birushaho rwose mu bigera ubuyobozi bwiza bwo buraza bigatuma bigira vuba bikihuta bikarangira ubuzi kuzatsinda mutangira intwaro mwumvaga muzakoresha mu kugera kuri ibyo mu gukuraho bwa butegetsi bubi yari iyihe umunyarwanda urumva intwaro twari dufite ni umunyarwanda wumva ko agomba guhaguruka akitangira igihugu cye akakibohora ubu rero niyo ntwaro nini kuko muri iyo ngiyo uwo munyarwanda nabyumva udashoboye kujya ku rugamba ngo yarwane azatanga udufaranga tugure ya ntwaro uriya uri ku rugamba arwanisha uriya uri ku rugamba azarwana narwana arwane n'ab'imbere azibambure arwane rero intwaro ya mbere tuba dufite ni umunyarwanda wumva uzi icyo ashaka uzi umwanzi uwo ari we niyo ntwaro ya mbere tuba dufite mutangirije igihe mwumvaga bizanyura mu mishyikirano bizanyura mu nzira y'urugamba cyangwa mwumvaga byose bizakoreshwa urumva iyo utangiye uvuga uti ngiye ndashaka kubohora igihugu cyanjye ushobora kukibohora buriya kukibohora ntabwo biza ku neza bishobora kuza ku nabi ariko abari imbere bahagurutse bagahagarara bakiyama biriya ubutegetsi
abakirwa babutera amabuye nabwo barasaba bafunga bugira bate kageza igihe bakuriye mujya mu imyigaragaya mu byo kwikuraho umuntu urumva nayo ntabwo ari ku neza indi rero hariyo binanana ukavuga uti yobo n'ibinanana tuzafata intwaro turwane wenda mu gihe cyo kurwana hari ubwo cyane no muri cya gihe cyo abantu hagurutse bakibura bagatanya bagahaguruka bamwe bakaraswa abandi bagafungwa bakamurwanya akabona asigaye wenyine hari aho agera ati mureke twumvikane ibyo nabyo birashoboka no ku gihe cy'intwaro rero nabyo birashoboka ko avuga ati mureke noneho tuganire noneho mwaganira kuko uba ufite icyo ushaka n'icyo wifuza kugeraho ivuga uti ndashaka ko twongera twubaka ubumwe bw'abanyarwanda ntabwo azavuga ati simbishaka avuga ati none se ukaba unzaniye iki ukavuga uti ndashaka kubaka demokarasi ntabwo yatinya imbere y'abantu uvuge ngo sinshaka demokarasi niyabyanze abyanga inyuma ariko arabyemera icyo gihe rero wemwemera kujyayo ariko impamvu zawe ukazitanga ukazerekana neza igituma ubishaka kuko icyo ubishaka muri iyo migabo n'imigambi ni ibirangiza ibibazo u Rwanda rufite mubanza kuganira mutereka twumve ibibazo dufite mu Rwanda ni ibihe ese abanyarwanda barumvikana toya yumvikana ntituba turwana ese abanyarwanda barakize toya ese abanyarwanda bafite kwishyura ukizana kuko bamwe ntibaba bari hanze ngo ntibabe bara urumva rero icyo gihe murabibereka mukabereka muti rero mu kuganira ibi nibyo tugira ngo twemeranye ko bizajyaho ukumva ya migambi yawe igiyeho wenda muri iyo muri uko kuganira none ukazarwanira ku ibaho birakwanga icyo gihe uba wigisha abantu ubereka ati ni wowe bikademonsitiratinga cyangwa se mukongera mukanarwana kuko byandi bifuzaga ko bitagezeho nicyo gituma mujya mu mishyikirano uzi ko uzerekana icyatumye ibyo biba kandi ko umuti ari uwo nguwo ntabwo wavuga uti ngo wabwire uti ndashaka yuko abanyarwanda bagiraho imibereho myiza ngo azaba ujya toya tugiyeyo sinshaka ko bagira imibereho myiza urumva rero arabyemera abyemutiye ntiwabyemeye reka rero bitangire iyo byanze rero murongera mukabirwanira ariko ubuzi ko ibyo bamubwiye nibwo ngubwo ni nacyo cyatumye twiga ngo impamvu nyakuri zatuma duhaguruka ngo turwane izo mpamvu zo nyakuri ziri mu muryango wacu w'abanyarwanda kutagira ubumwe kuba hari amacakubiri kuba hari ubukene n'ubujiji kuba hari za ruswa kuba abantu badafite imibereho myiza n'ibindi nk'ibyo rwose ni impamvu nyakuri izo mpamvu nyakuri nizo uba warashakiye ikizikiza iyo rero by'umwihariko utize ikizikiza neza hari icyo ufite wowe cyazikiza kindi kirenze ibi usanga nta kindi urumva rero ubuze rero ko nubwo baza ku no muri negosiyasiyo nyine kugira ngo mwumvikane urazitanga ni nazo twari twatanze muri iriya porotokoli ya kabiri iyo bita leta igendera ku mategeko buriya sobanura impamvu nyakuri n'imiti yabyo ugasanga rero nibyo bije umuryango uratangiye kubaka igisirikare muri icyo gihe cy'umuryango byaroroshye kubaka rapiya byaroroshye urumva ubwo ngubwo umuryango waratangiye kuko twari mu gihugu kitari icyacu twese twari mu bihugu bitari ibyacu ariko dufitemo abantu barwanya ku rugamba bafitemo n'imyanya hari ndetse bamwe bayoboraho za tureninga aho gutoreza ukanyuza y'abana utamenye kwitoza mubiziranyeho nk'ibyo ukabukurikiramo abana baza baba bavuye ahandi za Burundi za Rwanda ukabundi uti nyamuneka bashyiremo nabo bongere bitoze abandi bari bamaze igihe barwana nabo
ukongera ukabibutsa icyo gikorwa cy'u Rwanda kiriho ugenda ubabwira ukababwira uti igihe nikigera tuzagenda bakuru b'ingabo bari bahari twari dufite abakuru b'ingabo nka Fred yari General Major Perezida ari Major urumva ko n'abandi bari bahari bagendaga binyuzemo babyigisha ubwo icyo gitekerezo cyari kiri ariko kuyubaka ubundi byubaka ariko mugeze ku butaka bwanyu kuko ubandi bwarwaniraga muri za batayo zindi hirya no hino za Uganda noneho n'aba bakadiri n'abandi babonye aha wahafashe bagashyiraho umukuru w'ingabo akubaka za batayo za divizi uko bari bugende bajya kurwana akareba aho abandi abaje batarakoze training bajya gutrainingira nibyo mbese akareba nuko yabinyuma inzira zo kubakura hirya no hino kuko batavaga hamwe inzira zose zashatswe n'iki ibyo ni byo byagombaga kugenda bikorwa ariko twagize ingorane umunsi wa kabiri umukuru w'ingabo wacu yitaba Imana byaduteye ingorane nini icyo gihe rero perezida yari akiri muri training muri Amerika bifatwa n'abandi nabo barapfa urumva rero icyo gihe iyo babuze abakuru b'ingabo ibintu biba nabi byabaye nabi icyo gihe hari hasigaye harwana umutima gusa wo kurwana kumva bashaka kurwana ariko batari baruganize batameze neza bigera n'aho bamererwa nabi baraswa noneho kuko urumva u Rwanda rwo rwari rugize abasirikare barwo rufite abasirikare ba Zaire rufite abafaransa rufite n'ababirigi babanje kuhaba hanyuma ariko baragenda vuba urumva urwo rwari rufite n'abantu benshi bameze neza n'iki twebwe ahubwo tumeze nabi ibintu byaje kuba nabi hanyuma ariko Perezida Kagame hahagereye arongera buhoro buhoro ahindura uburyo bwo kurwana ahindura n'aho yarwaniraga arongera yubaka igisirikare ubundi bishya yubaka disipuline azamura disipuline y'abasirikare ababoneza ubundi barwanaga intambara ya kuhangana yize yashyiramo uko barwana intambara ya kinyeshyamba ya gerilya na mobili yo batera byo bagenda ariko ntibahafate bakagaruka bakomeza gushotora umwanzi ariko bakamurasa bakamubuza uburyo batababona kuko babishe no guhindura aho twarwanaga bigiye mu birunga noneho hanyuma rero noneho n'intambara no kwiha umurongo kugira ngo irwane na buri wese guhera ku mukecuru ujya gukora udufaranga two gutanga ngo dufashe umwana bikagenda bikanyura ku bakada baza n'ibyo kurya bashaka ibyo kurya bashaka ibirwanisho n'ibindi bikagera kuri ku bakuru b'ingabo n'abakuru ba RPF bikamanuka bikagera kuri ba komandanzi ibintu bakoresha by'ubaha igikoresho bikagera hasi ku musirikare u Rwanda noneho bikaba sheni ni nka sheni intambara yari ikaba ya buri wese iya umuturage iri inyuma RPF n'umusirikare bakayirwana bose icyo gihe ni yo yazanyemo guhera muri murongo urwenda na rimwe birumvikana biba nka cene hakaba hariho inzego z'amasirire zishaka ibikoresho zishaka imiti zishaka abana bajya kujya ku rugamba zishaka ibyo kurya ikabizana bakajya bakabizana bakabigeza ku urugamba rukabishyikira nabwo ikabigabanya abasirikare bakarwana urumva rero yari cene ikintu gishya yazanyemo cyo kugira ngo intambara irwanwe na buri wese guhera ku mukecuru hariya kugeza ku musirikare uri imbere ku rugamba niyo bita intambara y'abaturage ubu yaba ari intambara y'abaturage irwanwe na buri wese mu by'ukuri kuki guhitamo itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri 90 ubundi twari tuzi ko igihe kiri hafi ariko itariki nyayo mu ngabo w'ingabo niwe wayihisemo
ariko kandi hari bigaragara noneho abayobozi ari wa Uganda bashoboka ko nawe ntiyifuzaga ko tumusiga yaradahari n'uwa y'u Rwanda nawe yaradahari uwo twajyaga kwataka urumva aba bose babiriye rimwe mu gihugu bakagenda nubwo twari mu gihe cyo kuvuga ngo tuzayishaka ariko ibyo bitanga n'umwanya n'itariki nyayo y'ukuri yo kugira ngo ibi batari mu gihugu urumva Museveni wari aho kugira ati aba bantu ko bagenda kandi nanyiri ku rugamba bagiye kunteranya n'uriya ntahari uriya nawe batera avuga ati nyamuneka nimufate mutya nimugire mutya nimuze niba ari abazi batugere batya ntahari ukabatera rebwo ni surprise nini nuko itariki yabonetse ariko cyo kuri igihe cyari muri icyo gihe ariko itariki ni icyo gihe kuko iyo woroshye aho bajya kuva muri New York bakagaruka bikakurushya.